Eh oya ibyo nari gukora nyine ari kubimenya ngiye nyine ari kubimenya ko ngiye iyo musanga hano nibwo ari kubimenya pame umva mbanze nkubwire rero ngiye kukubibanga kandi iki kintu nyikubwiye nyikuye ku mutima yanyishe ko ndi nk'abagabo twe dufite andi twagahuriye twaduganiriye ariko uwo mushiki wawe ntabwo mufite mu buryo nyine wenda nyanyishe n'amategeko kuko nge nari ndi kumwe na mama wagi hari kandi ndakekana mama wabizi ko yambwiye ko ngomba kwita kuri uwo mwana ok nibwo buryo nabonye nabikoramo ngewe kabisikandura bizi nyine nshobora gukora ibindi bintu byose bishoboka nshobora kumubwira nabi nshobora guhura nawe nkamukubita nkamuniga nshobora guhumva ibintu byose mbarubwira ikintu wakora cyerekeye n'ubugome mu buzima bwawe mbura ukimbwira namubwira nabi nkamutuka umva nkamutuka byaba ngombwa nkubita nk'inshyi nk'ebyiri ku buryo atazongera nko kuvuga ngo agiye gutekereza ikintu bita yiva mu mutwe kutamukubisaza zanga uburumva umuntu wambwira ngo nkorera akazi kerekeye no kuba wahumanya isura y'umuntu akakorera ubuntu bisaba amafaranga yego ibyo ntago mba mbimenye n'ese amafaranga bisaba amafaranga ko use uburumva ntabwira ngo ishura ninjye use ishura humura ko nabona kubwira ngo fata wishura abantu mvana mu buzima bwawe ubuzima bwanjye n'ubwanjye z'ukuntu mbujere z'uburyo mbayemo no ku munsi w'imperuka imana izanjanjinga njyenyine ibya ni ibyanjye z'uburyo nzapfa mu cyangwa nzarimbuka ubwo dire no kumumena aside akamagare babahungu baherutse kuburira akazi ariko kenizere ko nyuma nta izindi ngaruka wenda bitazangarukira jumbabarira jujya mu kintu ukigiye mu winsubiza inyuma cyangwa mbivemo ni njyewe waba ugize ikibazo kiri emergency allo Scorpio bite arashize igihe tutabonana umva ngo ufite akazi rero urumva ari nayo mpamvu mitanzana n'ibintu bibiri ngiye mu mutwe wanjye mu bitekerezo icyambere n'uburyo nge nkorana nawe ari naho harimo discipline yaho ariko discipline yaho ikaba itandukanye n'uburyo mbana nawe mu kazi sibyo ubwo bya business no mu buzima busanzwe bwanjye ni ibintu bibiri bitandukanye buri impamvu yose mbana nakubwiye kuriya nuko nabona gushaka kunyinjira kandi ngiye urabizi neza hano muri nawe ni muri business ari naho ugomba kunyubahira tukubahana twese tukuzuzanya urumva umurira akazi nkaguhemba ariko ntabwo ari ngombwa kunyinjira mu buzima bwawe akazi naguhaye ntakira kanaguhayemo uri kunyumva neza nubwo uri umuntu mukuru unduta ariko nanashaka n'abandi ngewe ndabyemera ntabwo nemera ngewe umuntu nsuzugura mu mafaranga yanjye ariko wenda singuciye mu ijambo bose wangire mu by'ukuri nagusabye imbabazi kandi nubwo ndacyagusaba imbabazi ntese ahubwo ni gute wowe uretse ni gute wowe ubwawe ku giti cyawe wifata ukajya nyine ukandagaza umugore w'umuntu ntuzi impamvu ntuzi aho bahuriye ntuzi icyo amufasha ntuzi icyo amukundira wowe urimo urapfa kuvuga gusa kuko nyine uriya ni ngewe wiboneye kuko wenda undusha imyaka uvugana n'icyo nagutwara hari undi usikeka ko wamucika ataguciye umutwe ni inama mba nkugira mu buzima ugomba gukurikiza ariko rero Ivan ntabwo nakubahutse wenda musore nibyo wakoze musore ushobora kuba warabifashe nabi ngiye nabifashe nk'aho ndi kugira inama mugenzi wanjye w'umugabo ntabwo nari kwishimira ko akabaye tete umukobwa w'inzererezi urumva ngiye ntabwo nubwo buryo nabifashe utaza kwifata nk'aho nakubahutse ahubwo nubwo buryo nge nabikoze nk'umugabo mugenzi wanjye ariko niba byaragukomerekeje amusuri kabisa asobuke wambwira yuko umaze umwanya wari umurakora iki sanduku ukumbuye kumbona ubu ni ngombwa ngo ngere witutangira kumbwira nabi ngomba nkora iki none se umugore ntacyo urimo afite icyo gukora none se ubu ko nakubwiye ngo nagurire icyo kurya ukinzanire ko nta mwanya mfite wo kwicara mu rugo nkaba mbonuje nta kintu kimwe mfite biri hehe igiki ibyo kurya shereka nkubwire mu gihe uriya ingirwa anti wawe akiri mu rugo rwanjye nako mu rugo rwacu ngo nde ingirwa anti wawe akiri mu rugo rwacu ahubwo uzi ko ukimenyera anti wanjye ni ingirwa anti ok anti mu gihe akiri mu rugo rwacu se byibuze wagiye wiyubahisha urare byo usanga anataye agaciro ibyo ukora nta gaciro biguhesha ok ubwo ibyo nabyo turaza kubigeraho ibyo bireke so muri aka kanya y'ikintu ashobora kukubwira mu gihe anti wakiri mu rugo ikintu cyerekeye no kugira ngo ujye ahantu nkakuzana ubu bw'ubukofi nkakuzana ngo ubuntu bw'uburyo wumva ushonje icyo cyo ugise mu mutwe wawe ukibagirwe bivuze ngo mu gihe anti akiri mu rugo oya kujya kuzajya uzurye mu rugo
ako umujya kiri mu rugo nka gucyo uburano kambwa ngo sheni nzanira kofi sheri ndumashonje nzanira ibyo nabuze umwanya kujya kuri ibyo byo bisibe mu mutwe ubisibe ubyibagirwa igiri urya rikena abantu twibeshyaho gusa mu muntu imbabazi wamaze kumwimukira nta kintu babikivuze nkuko utafata ikirahure nyine ngo kimeneke n'ujya kugiteranya wagishyiraho scotch wagishyiraho iki ntago iki kintu kiba kiri gusubira uko cyari kimeze wenda ngiza mayi rwongiye ku mwanya tukaganira sibyo reka nkubaze buri yonza nko kurangira wenda nk'umukobwa w'ibandi sibyo none isa gukora oya we okay so sangana nkakurangira nk'umukobwa w'ibandi akaza akakwiba sibyo akakwiba ukagira none n'undi mwako wa kabiri akaba ari nk'umutera mwako akagutera umwako ayiva ubu bukimvugisha aya mahirwe mpaye bukiye yari eh nta kibazo ndakubona nahanga turi ntago umukobwa wa mayira atandukanye nibyo ngibyo gusa icyo nakoze ngiye namuhinde kuko ngiye nashakaga kuba aba icyo ngiye nshaka kwa bacyo n'undi kwiba wasanga yaribaga n'ese umuntu uryamana n'abagabo barenze umwe babiri batatu nakwiba urumva ari ikintu kirenze hari ndayaze tiba ariko none se umwaka uri kuvuga wundi nakura si ibyo bigabo bindi bigenda bishimikusha n'ibiki none se umwaka urenze wo ngomura muntu uwo ariko n'abateye ariko nabo ikintu ndi kwanga ngewe ntukagifata umwanzuro umuntu yafashe ngo umubwire yuko umwanzuro we atari cyo cyemezo cyo kuri agomba kuba yagira gute yafata kuko ntabwo uzi icyo atekereza ntuzi ikimushimisha ntuzi n'impamvu yafashe uwo mwanzuro rero jya ubanza utekereza mbere yo kubwira umuntu mbikubwiye n'inshuti yanjye mbikubwiye nk'aho byambabaje kandi mbikubwiye nk'aho ngiye nisanzuye kuri we nashaka kutwongera guhura muri kino kibazo umugore wanjye ndamukunda uko yaba ameze kose ndabizi ko hari abandi ariko abo bandi nabo hari abandi babona ubwiza bwe uri kunyumva neza kandi buriya nyuma ushobora kuzangarukira ukangurira akantu maze kumenya ko nakubwiye ibintu byiza shatse wajye wenda wanyu wabitwara gutyo ukamfatira nkaho niba ari amakosa nakoze basi ukayareka ukayandikira ariko ukihangana ariko urabizi neza ko muri business njye nawe dupanga ziduhuza mu buzima bwa buri munsi ko business yanjye y'umugore itarimo ndabizi rwose urabizi neza kandi urabizi neza yuko ibyo wavuze wamuvuzeho njye ubizi neza ko wanyinjiriye ikindi kandi uretse na aunt wawe n'uri ya sister wawe kuko mu gihe yerekanye yuko ashaka guhangana na sister wanjye ubwo narwo ni urundi rugamba utuntu tw'udukeye tw'ubu dushyize ku ruhande ke mwihanganiye igihe kinini sinzi niba nararongowe cyangwa nararongoye buri none nanjye mwihanganiye igihe kinini nawe urabizi neza kezi bongaho kandi unzibeho uzibeho si njyewe ndi nagusebereza mu bantu barimo baratambuka nawe uraba wisebeje rega ntabwo ndi bwisebye ntabwo ari njyewe uri busebye ngenyine nawe uraba wisebeje umugabo nkawe si umugore nyabaki utatekereza kuba wahakeye umugabo wo kumva ko wowe uzajya uza njye nka wahakeye ushaka zose kera ntabwo wari nizewe nihe nakosheje kuvuga ngo ukungu ibiki n'ibiki kera ndongera kumva uvuga imbere yanjye ndakukupetuje ndakumena uri kumva waza Bruno umva nkubwire banza imbere hano nagufura kabari ujya unyubaha naragushatse nkushaka kugira ngo njye nawe dufatanye ntabwo nagushatse ngo ujye uza unyisumbuho njye imbere yanjye yenda byemera kuva ubyemera rero savu bihita binankwerekaho imbibi zawe ugomba kugarukira kuri njye mu buzima bwanjye turacyemeranyaho ndabyemera ariko basi mpande mahirwe make nkubwira kandi kantu wenda ntabwo ndi bwongere kuvuga so uracyakomeje urumva ukeneye kumva oya nta magambo wabe nongera kuvuga ariko se nyine turi mu kazi burya akazi kaba ari akazi hanze ntabwo ntabwo ari akazi rero nyine ntabwo nakabaye nicana ko kabe tuganira ibindi binabwo nakabaye nicana n'ungana nawe ibintu nk'ibi niyo mpamvu banze ko ntumeza akantu ko kunywa se buriya none ese ubwo urumva ngiye mfite nawe nyine bitekereze nyine ko twajyaga duhurira mu kazi kagenze neza nkavuga ati amafaranga winjije ngayo afite amafaranga unywa ikintu ndaguhemba kuko wagiye wukanye isoti ngariya ku buryo wagiye ukahanukira umugore ndaguhemba kuko wakoze mutiye gutandukanywa ahubwo ngiye amusose mbabarira ngiye gutandukanywa n'umukobwa basi reka mbabarira reka mbanze mubwire iranshize ubu tugiye gutandukanywa n'umukobwa koko ubu ni ugiye kuduteranya koko ubwiza no kuri se kiri kutamukunda by'ukuri
nge nawe yadutandukanye. Okay, no abase nako. Cyane yuko nani kintu kintu kiduje nta bushuti mundi ngirana nawe burenze uretse ubwo mu kazi. Kandi nawe ndabizi ko nta mafaranga naguhembye ni wankorera. Iki kintu gikira mu mutwe. Naho ubundi niyo yaba inda yagutesa inyitaye n'abamugiye hejuru sinitaye abo yari amafaranga ngiye nitaye icyo mfite akakanya. Ahubwo nancika akajya muri abo bagabo nibwo ngenzirebaho nangiza ukabagaruka no kumbwira amagambo yawe. Sibyo? Eva nago nzongera kuza ko. Oya byana nangenge n'impamvu wende ubwo cyo kitwicaje hano cyari cyo ngice gikemuke nta n'ikindi tuganira nyuma yawe. Nibo wasoje nge no kwatandukana. Afite akari kwa kazi karakomeza. Afite ibindi bintu ushaka kugira ngo akazi ko karakomeza ntabwo nzongera gutandukira akazi. Ngewe icyo nagusobanurira ganagira ngo menye itandukaniro ry'akazi kanjye n'iki n'ubuzima bwanjye butandukanye ubuzima bwanjye bwa buri munsi butandukanye n'akazi duhuriramo. Niba wamenye kubitandukanya ibyo ni sawa. Okay sawa urakoze umunsi mwiza. Sawa urakoze. Ariko gukomeza kugira akarira. Eri mbabarira. Afite ibintu byinshi byo gukora kabisa. Uvuga ubugambo bwose wishakiye nimubwira kugira ibyo ukora mu rugo banzu nyumve neza mwiyame kandi kuri mushiki wanjye anti wanjye n'ikindi gihe ke umunsi umwe nzagukubita urushyi wikubite hasi Wino zaba wandambye kuzaba ushaka kurera Brera wenyine. Ke ndakubwiye ntuzongere kuvuga imbere yawe. Nje nceceka se. Uziba. Nawe cyo wivuga noneho. Nabwiye ngo nimvuga uje uziba. Urumva? Mpaka ryari? Mpaka ryari? Aho ushaka nawe uje uvuga ngo mese mfuka mu cyase gize. None kumbabaza wiyi nanse bya muganda. Nawe ungana nawe. N'ikindi gihe. Uje umenye amagambo mbwira n'ahantu yambwirira. Mu bantu ndu umugabo ibyo ngibyo byo byikora mu rugo. N'ikindi gihe uranyumva neza? Uri kunyumva? Ugize ko ubungirizo urumuraza no gubugambo none urumva uvuga ngo anti ngo na sister wanjye none ese muri umuntu wawe urumva yo umuntu urenze kandi uje uziba no mbabarira kenzibaho niba wumva afashe umwanzu wo kugiza ukisebya nga nange ukansebye nabyo bimbwiye menye ukuntu mbimbyitwaramo cyose nawe ukira mu bantu wanze ibyo ako nawe ziba hey ke Gwino hano. Gwino hano. Na go nshe. Ariko sha. Oya, ubona hagari ngewe. Aho gije taruzi ko nuko nitike ngiye kwihinduza. None. Nekuza kurebyiri nyine. Urwanda ntago rubaho ibintu byo kuvuzaho ngaho hapi n'amashifti y'abazungu ngiye n'abanyakati asa ubundi wanditse kuvuya neje ubundi ari wakugaruye wowe wanditse ngiye noneho nakubwiza ukuri ngiye guhinduza nshyiremo nka interivale y'amezi atatu ndava hano ari uko mbaje gukemura ibyo nasanze kuzukina n'ezo burumva naba ngiye gusigarira ubusa ayo meza atatu nshobora gupropozamo nkakwamo nka spatirembo nkarongora njaba ngombwa nka nabyara umva sister ariko narago nakubeshya mwana ngiye kwihinduza oya meza yange aracyarimo kabisa ahubwo nyine niko nashaka kongera babiri kandi nari nsigaranye ibyumwe rubi bitatu ngiraho pe ntago bisaza se gute akazi narabavugishije ahubwo umva se hari ikintu nshaka kumfasha ko nzakikubaza nijya kugikura kuko nibyerekeranye n'uyu musheri wanjye umwana ndashaka kuva mu bintu byo kwirirwa umuntu ajya kwirirwa ashakisha aterita wapi bira bintu umuntu yabiranye nabonye umwana w'umumarayika umwana usa neza umwana witonda gusa nyine gafite ibibazo kabisa byinshi nyine nange ubona ibyo mba ndi gukurikirana nayo mpamvu ubona naragaruka shari cyakoze cyo ibyo uvuze n'ukuri ariko oya wenda biteganye nko mukundi kwezi mu matariki arahera nibwo naza kabisa nabwo nibiba ngombwa ko ntabihindura
Yaraze wa nkumbuye umwana. Umbase ahubwo ari ibintu ngiye kubyukiramo nawe dore kuba babariranyeje amasaha umuntu abyukirira yazi kabisa. Oya ndakuvugisha mu minsi mike wanda nagushaka nuko nanze ariko ngiye ndiwe ndaguhamagara rutuntu boro twishura biza abakobwa bangomba kukubaza je nazakotora nitwa ngo ndu. Oya ariko nyine tu narinzi ko nzanabikubwira nago ndi buze vuba kabisa. Okay sawa. Turi kumwe kabisa narira. Oya naraye nyishye. Wawo ndi w'inzobe ya mubaze wawo ndi w'inzobe ahubwo na nkamaye fanti konje. Ya orange nari. Sasa makwe. Yes. Injira. Bitese kandi wowe. Uramara iki hano? Uramara iki hano? Nange banze nsubize ibyo nkubajije. Se nawe ngo banze ukamu mwanya basi yicara tukaganira. Banze nsubize nayo. Nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ko ugomba kuza ni wanjye wabanje kumvugisha. Wamvugishije? Urashaka iki kikugenza? Basi nyine nshaka tubiganire. Ndicaye. Uragenzwa niki ko nakuvanya n'ubwo yako nashaka ko njye kugaruka hano. Ese Ivanje akoze ibazo kimwe. Uri akwifotoke tumamagara ngira ari amagambo agana kuri ya uri wabanje kunyekereza ho njye. Of course it is that kubera yuko ntago mbona agaciro k'umukobwa uza kurwana mu rugo rw'umugabo. Ese nararwanye wari uhari urabizi. Urabibona? Wow. So no right now ugarutse ukumbwira yuko utigeze unabikora. Ese wundi uzemera ryari ikintu wakoze wowe? Ntago ibyo nabikoze. So nyine ni inkuru yarabaye ntabwo narimo azura mukobwa yagwaye iki gishobora gutuma iminsi ngayo mumenyanye ndakeka mutamaranye njye yamaye kizu kintu yamaye yagwaye iki gishobora gutuma nyine umwizera cyane birengeje yamaye urukundo eh yararuguhaye of course njye ntabwo nari naraguhaye I think njyewe nyine umuntu unyubaha cyane ndetse n'umuntu unyumva kurusha kuvuga ngo urukundo ntange nta rukundo nizeriramo rw'amagambo nizera mu bikorwa. So uri hano se kujya umenye niba koko mukunda nanjye niba ari byo ushaka kumenya yego ndamukunda ari ikindi kibazo ufite ako ivana ngo bitinduka bigeze hari oh wajya wampinduke gute nese waruzi basi wararindire by'ubuzumara ibintu bya wenda natinze hagahe gatoya ariko nyine ntago waruzi icyo nkubikiye nta nubwo waruzi icyo ari biri cyo ikirinde rero kamubwire shiri ntago nizerera hazaza kuko sinzi niba nzanagerayo ngiye ya nizera ibyo mbona ko kanya ari nabyo bituma nyine wenda mplaninga future yanjye. Barankundaga ku buryo ahantu gatoya kabaye kahise gatuma nyine uhinduka uragenda nyine. So aka kanya noneho nibwo utangiye gutekereza kumbaza niba njye nagukundaga ariko ubundi ugira ubwenge ariko se ubwenge ko isi ni kuri kuntu none se ubuza ngo hano ni iki ntabwo ushakaga unshakamo iki nshaka ko tuganira nshaka ko tuganira bikomeza gukomeza ibintu vuga. Ese ko ndi bufite imbo bushinze n'ibiki byose. Ese bavuze ngo ushinzeho. Bavuze ibyo uvuga bushinze n'imbo bwakuzanya. Ese rero nanga iyo waraka iri kuvuga amagambo atari meza. Kubyanga se isuri yo gutembanya kuzana kukuroha hano yakuruhaga ikujyana. Yugumi wawe. Ngiye nashaka ko dupangura bizu. Dupanga iki? Ariko ubuko ko nata. Pe neza urandakari hejuru ya ngiye kuvuga nawe ariko nyica none. Bivuga se mbimubwiye bakwirukana. Hejo oya. Ariko ndikira ko mutakundaga abasore bameze kuri ya bya. Bameza tubona ameze nkawe. Ubona ameza cya? Ariko ibi ngibi bitwaye iki ko bidari. Ibi cyakuzanye sindi bise. Hase kukamenyera dore kumenyera. Ubundi ndayiza nabakire. Kabanye ibyo baraderi yawe twikomereze. Kandi ushaka kuzayiza no ko mweza kuzana ibyo ngibyo. Yiza na sesa bikuri ku mutwe. None se gukiri kuko. Ese ngibi bikuzanye. Ariko ubundi kakubaza. Ugira ubwenge. Ubundi
uretse ujya kuzana wari wanyeye utunabwisiha banyeye amazi yitoroshura wanyeye uribuka ibintu wankoze Natasha rero abize ndakubaho mbabarira mu bintu ukora byose ntumi bahuke ndo umuntu w'umugabo nakubahutse cyane ubundi sunzuye wowe waburi umuntu w'umugabo uga wabajuroga wambara inkweto wambara ushatu wajyana itorosho ushyama n'iki gipano cyacutse ufata inzira nguja kuvuba muzima n'ibintu wankoreye ni ndaya ushaka ndaya ute n'ubu urumva ko nagushishimura nkata nkukura moro rwandeba ikisi ubundi ubwoba wabutaye ryari Wow, c'est une grande chose. Mais comment est-ce que tu te dis que tu es un gift au monde? Mais ça, ni ne couvre tant que Pamiru Kumba, ni ne gomba que tu me cherches pas. Et ça, on a cru que Sebastian ou Hanou voulait monter, c'est qu'on a ni ne tient pas tout le monde en jeu. On a besoin de vous aider, bien de vous aider. Non, c'est ni ne n'arrive pas à vous faire toucher tant de choses. I'm not there for you. Jenna, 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 Amiri minsi mfite numwuka mukeya mfite numwuka mukeya sinshaka kuvuga ibintu byinshi bibaye byiza rero sinzi icyo kikuzanye no mari no kugeza amagingo ya yesu cyambere bunsinze nyine nje kukubwira ko ibintu wambiye nta numero n'ibyo nyine nje na Jeanne nkakora ibyo nambiye ngo naraje mu mugore wawe so wowe ga uremera yuko utigeze urwana n'umugore wawe nagize mbikora kuko naranabikoze ntago natinyuka kongera kugaruka urande byo mbese muri make ubona ndinjije aho ngomba mfasha na urabizi ibintu by'abakobwa urabizi barafuha babagwa nabi mbabarira mu shiri wanjye atagusanga hano kubera yuko ntabwo ndinjijeza gusobanura yuko utigeze kubita umugore wanjye ese wari uhari nyine ibyo bintu biba kandi nari mara ariko none se reka mbaze nkubaze ntabwo nari mara ariko mfite facteur nyinshi ngenderaho icyambere ari mu rugo rwanjye ikindi wasanze umugore mu rugo rwanjye waje hano ntagutumiye ibyo nyine ibyo birahagije n'ibyo kuba byerekana gasuzuguro se kabiri kanga wundi wanuremeraga mu rugo rwanjye Ntabwo njya ngutumya nyine kuba ko ufite uburenganzira ariko warabwambuwe. Ntabwo sinzi niba ukeneye kumenya yuko wenda igihe wahawe ari ugomba kubutangirira. Come on. Njye ntabwo njya nemera agasuzuguro nk'uko nanjye ntakwemera yuko nawe ngira ngo ntiyakwemera ko ari umugore uza kunsuzugura mu rugo rwanjye. Right? Mbese nyine byararangiye. Ibyo ndi gukora ni kimwe nuko naba ndi kumwe nawe. Niyo naba ndi kumwe nawe nta wundi nakwemera koza kugusuzugura. So that's why rero njyewe nyine nakoresheje imbaraga nari mfite. Urumva nyine kukwibagirwa nuko kwibagirwa nkamera nyine nkaho nta kintu kigize cyo of course ariko singira ngo akaba ageze ku rugo rugendo gusa urumva ngiye kukwibagirwa byahita bishoboka kakanye nka bo bitewe biterwa n'uburyo burya abantu bakira bitandukanye dufitanye uzi ibintu byinshi byinshi wewe nyibutsa kuko ndabizi nge ndabizi ahubwo niwe wabyibagiwe wowe nge ntago nabyibagiwe kuko narabyibagiwe ntago nabangejeje isaha nanubwo naba nyiri gutuye umwanya uzi ikintu cyakubayeho se yandi bavuga mu kinyarwanda ngo wabambaye kirezi namenya ko kera natareka reka twese na ubundi se warabimwibutsaga se twahuye atanguze cyangwa warafushye kuko kijya kubaje niba noneho warubizi ko nubundi uriyo wajya ngo gire homa mashi seke muzitsi garagare kuko uvuze ibintu bishishishije yego atashobora ikintu ugomba kujya bikameretse kukomeza ko kuhanga ndakureba mumvana kandi mundamutse ngiye bazanyihamagarira kanyingingo kanangarura wambarese nka kumuntu urenga mbone iki kinyusi cyaba ari cyo ndi kubona kirenga aya magambo ntabwo uzashira ugatangira nanjye kujya mfukamira wowe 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 mfukamira uri kurota mfukamira kujya ariko wanyibagiwe cyangwa uri kurera umuntu mushyashya mu bwonko bwawe icyo nzi n'uko uri umugabo ugira ibigambo wambara nabo urutwa ninda hakiri ikintu ntuziho Natasha reka twumvikane aya magambo mbwiye arahagije ahagije nakakubwira kandi impamvu yo gukomeza kukubembereza sibyo mbembereza sinagusabye ngo mbembe ho mbembereza gumpa iki ariko ujye wibuka ko nibura nkubikibanga ryo kuba warakuyemo inda kandi udashobora kuba watwita harya uwo musore wawe uri kwiratana ubaramutse abimenye ibyo yakongera gukunda ariko ubundi uzarimene utekeze ko ibyo bije kunkangisha watinze ahubwo warimenye kano kanya nduwa mbere wari ukuyemo hanyuma ntazongera no kubyara urumva icyo kintu ari mbese ni ishema ni ikintu kidasanzwe wakoze cyiza umva aho bwire umva aho bwire umva mu kigabwe utanyibutsa ko ntazabyara urananutse kagadiza mara ku giti urananutse utanyibutsa ko ntazabyara amiyaga ndibugushyiriremo utanyibutsa amiyaga ndibugushyiriremo utanyibutsa kuko
tumbe nata hui. Shaba bigomane. Bigomane. Singa yimgita za tsaibu. Kuna tatu. Kuchari. Rama, rama, ura. Yuzani vika kumare viki. Nyine tu ni uje zumenye gachiyo kanji muji waru mfiti. Ako right now. Urabonu ranye ni ye. Mazikuru kamura wasore wenda. When you call it, how it's look and you're yeah, I'm very proud of you. 2 months on a fashion channel, you call Nari Mari na Narakwe Jerez Koragan, I couldn't order Kugang. I was sorry. So, Rera Nanji Mukwaru in Bajije, Narin's Kujas a Korean region, Rukun, you were Jinko, kind of got even you going. Now, so would you go? Oh, wow. So. Kandi ikintu cyo nakumenyesha yuko mu rugo ndabizi tuzahahurira turacyafite ahantu henshi tuzahahurira kandi uvuga ko uriya uriya mukobwa nyine musaza wiwe ari umugabo wa mukuru wanjye ibyo ngibyo warabyibagiwe muramu wawe turabana mu rugo ase kandi byankumenyeshe yuko sha Ivar reka nkubwize ukuri barambabaje kandi no kunchaginga cyane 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 uri kungerageza uri kunaniza ibitekerezo byanjye ndagira nkumenyeshe sibirangiriye hano sibyo kama mbaya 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 ugomba kumenyekana hagati yanjye na Natasha nakurekane kwirirwa mubwira ibintu byinshi cyangwa se nkurabura cyangwa se nkubwira ngo bizagenda gute ndagira nkumenyeshe yuko bitarangiriye hano njye ntago umwanya wanjye nyine na umwanya nataye ni mwinshi cyane ku buryo nyine utavira amaho uri kunyumva neza uri murankanga ntago mukanze nakumenyeshaga kandi niba wumva ko byarangiye nyine niwe wari kubyumva nge ntago birarangiye nge ntago ndayamani ku munsi nayamanitse nkavuga ngo ufite ikibazo nange cyangwa ufitanye ikibazo nawe mwembi yaba wowe turagifitanye yaba na Natasha so mura rero nge nabo nyangwa ni mirindi imbe oh wow sawa rero nakumenyeshaga gusa Oh, sinangombwa kwihuta rega keka niba ufite ibindi bintu umva ushaka kumbwira byose mbimenye nakumenyeshaga gusa ntago birangiriye hano Biramaze nge bizakimarira nese ubu ngo kuri kwisaza uri kumfata nkaho ntakintu mvuze ujya yibuka ko nibura harya ngo nuko nakwishye ujya yibuka ko twigeze kuryama kandanira kandanira inzega cyangwa uryamira ibisogo toka kuba rurenga hano sha Nata, nta miyaga nzagushyiramo icyonzi cyubwira. Singa yimbwa itazampamba. Imbwa ni wowe gira utwe rubi. Mva imbere ubo kubona usohoka. Sawa. Eri, ngwino nyine nkubwiye. Urambwira iki? Ntabwo gutangeneye. Yeah? Nawe ukomeza kwimuna koretsa ko gushaka nawe uhita ubyimba no guri munini no mu busanga. None se bisaba iki byo bintu koko kugira ngo ugire utya ubimire bigwe mu nda. Yego ubukwiye gutuzuka amagaciro. Kandi kuva na cyane ngiye nkugirira akamaro. Sinzi impamvu ukomeza gukomeza ibintu. Bakamara kwa? Ngaho ibyo tubyibye. Ibyo ntakakugirira muhungu ari kumumenya ubundi. Naribye. None se birasaba iki kujya mu bimire? Ubundi unakawe ndi umuntu wicerukana gurira akantu kamubwira uticara urye umwe kuko umuntu w'agaciro. Nakakugurira kose kushaka no kuza kubisenya ubona amafaranga ari bwo umuntu. Yaya kayagezemo neza. Nkajya ngo wana akantu nyicaye mu utangiye kuza kubisenya. Kuri kugira ngo bigende bitepuke. Reka nuko wanyimye agaciro kuva kare buryo ukama nago na birabya byarabaye. Umva rwo twumvikane. Ntabwo ibi bintu bite n'uburemere bifite. Ntabwo ari ibintu byo gupfa giyewe ku guceceka gutyo gusa nta kintu utanze birasaba ikiguzi. Icyo kiguzi se? Nzakikubwira bo bitonze cyo nzi cyo ntago nakikubwira none kandi ntago bizarangira gutyo gusa. Ese urumva icyo ari ikintu cyo kubika ku buntu wowe? Iyo ni ibanga ryo kubikira ubuntu. Eri ugira umuhanda mwiza. Mama shaka. Bujya gusigara ukinye? Mhm. He. Agahuru kuri ngakarahiye. Hey! Ye baba data we. Mana wimbwa arapfuye. Ye baba we. Ye baba we. Ye baba we. Ye baba we. Ako kurutu ugira ubwenge cyangwa nagukira. Uwo mutwara tayari. Kuri iki se mu bujosi. Mana none nagukuntu uvuga mana. Kandi wa nabwo kuvanya ifata mu kanwa. Uri kuri hano kunasa. Hindukira. Hindukira rero ndagura aho ngaho. Kandi ukwezi kukajya gutangira kunyishyuza amafaranga. Ako nagize akazi kenshi. Ako nagize akazi kenshi, ako nagize akari kazi. Nabyutse mfura, ntabwo umwana mujyana ku ishuri, ndagaruka ndatera. Urumva rero waciye nk'amabere. Hari uwagutumye guhinga? Mabere ariko nari ngiye kubikora. Wabuze iki?
Iyo narinjye kuko nicyo kintu naga buzima bwanje uje kuza rwa mategeko kuko nashaka kujya mubwiriza buri gihe nago uri umwana aha ngaho nago uri bwira mbwira buri gihe ngo kuri iki niki ngiki nago uri igitama bwo ubundi cyakuze nka urakize cyanacuze mama jari yarakaze kenshi nakaye nakaye kujyana umwana ku ishini niko kazi kenshi waje ngo atashe kujya gukora kazi kenshi singavuga mu vugira mu cyubanza utege amatwi maze avuge ibintu uri kuso ndumva bisobanutse Harumuntu umuntu ugeza gutuma kujya gukuragira inka kujya guhinga ibyo bintu byakazi kenshi ukunga ni ibi Reba ibirahuri barayonkwe bamashini y'ijoro reba ibiki umwanda ubundi ugikora pe icyumba cyawe ujya usasa uburiri bwawe Umva rero wabwira nureba nabi ko no kwezi nabo uzaguhembwa kunyura ntabwo najya mpemba abantu bane mbwira umuntu abwira ngo nawe